ntimuherukanye inshuti n'abavandimwe basuhuza batashye muri gahunda y'indirimbo zasabwe Gimbang, you're welcome.
Kogorera be
Gatwa wakumbe herusate
Kurambuye kugishushu kwa kago namwendirijwe n'ibinyoni bishaka kuzakunya hejuru ukundo uvuge nibwirira abahungu ibigwi n'imyato ya rwanyonga ewe yaraje rwanyonga rwanikeho na rwangotanya tindi juti ya rwabugi kuri nyakarengo nabyaje akarambara ya karemere gakinyundo Atindi moka wamba wagome mugitondo akazabambura ingoma nkazabashebuja bakari ingani nyuhundo ewe Aterega burya ndingugu ndingunda ndigure yarubonye warubonye ntaruhora rubarirwa n'umwanzu mukunza akazaje gusuhuza Atindi sakirikiye ku rusenge ndi yarugema ndongo disokuru ningasabisokuruza nisanga no sere Mazarbanyo
munga tuambara nuambonye kukaniga kugarigi mikajaya kwa choi na mwiji atina furumbanya watatu wakatanda tumujiri mambiri nguari taburi nguaro chwamba na igarugichi wanda machuma gomba kuya jerezo mwiji Atumwe tuanji china ni njimbi cha mugu mana mugu mirizo vuza ujiri Chivanga mchinya ganda ganda unanura naraje mwiti kota nilo Dibu shakuna rutambu kana marawi vitugu vjigura ni mijini Tumunda bifake kuchijere Narito ya sewa njira na mchinji na nyamira angu Maze mwesha maza mataptawa he machemurgwa Dasiye hewe rgwa ujiri Wujira telegar kwa nyonga Wujura shachindi shuti kukishuti mani chizumuga Kwa nyonga telegar ndaviziri kwa ujiri Nubunina wakujira mishuti nguwa irinjire Kafiti shuti umuga Na ubuga uteri kwa navandi Atumini shuti njira kandi Nganani data muga bukambere Wamjaya kandera kangala gazamuru Wamemuru hangar kwa wanga wu Atina nuri jambo mbuga na matwara mfite nkabari we nyake shaserwa ungiri Banyonga tewe rwa bugiwe buryo umugabe ndumugabo kandi urumwami ndumwana ariko twaganye twarwanye kandi nubunda maherezo tuzarwana Rwa bugira tugize ngwiki rwa nyunga we Banyonga tingize nguru umugabe ndumugabo kandi urumwami ndumwana ariko twanganye twarwanye aterega rwa bugiri ureze ubutinyi ubwami bwawe ntabundi butwarundusha gutandusa kurasa no kubonesha ndundushe kuzazibukira kandi ndundushe kugenda imbere y'umutwe mu ngabo bose rwa bugiri rwa bugiri atese rwanyonga urashaka kunzungura ewe Banyonga tirwa bugiri wimbaza menshi sindi kurogota kuko sinarozwe Iyo mbishaka imbere yanje nturumugabo uri mwitamira kuri nje Ati yo mbishaka mba nabigize cyangwa se nkareka abagore baguteraga bakakwica singurwa ndiye ngo gutindire Wabugira ati wansinde ndere rwanyonga rwanyonga tese rwabugira uri bagiwe ndinde nakwibutsa ati wibagiwe hari yakukaniga kugariga imikaje kwa choi na ngwiri Na furumbanye batatu wagatandatu mugira impamba ibyintwari taburi ntwaro kibamba na igarugi kibanda macuma gomba kwegereza umuyi Kuri ngingo narunyana na hambuye abagora bagabo babo barandebera Atinisha nyirangore umama nagororera nicanye amabugo umama avuga ni yewe rwa mugiri Atimberwa bugiri Atawa mbugirishirije ko numva inyota igiye kuzamfata None ni wambi nzoga njingwera Wabugira ati mberwa nyonga koko na ubaye umugabo bigeze igihe utinyuka kunya kinzoga Yesu urabona naguha nzoga kiwa marasi yewe rwa nyonga wi Wanyonga tusiwe kumba mazi mugezi kuko navuka sinanyoya mazi mugezi Umbi nzoga ya wagabo yumba yose ndayinywa nyima henu Ona ndayimaze umenye ko ndi umwana koko Wabugira ati irwa nyonga nukukurebera inzoga y'abana nguha inzoga y'abagabo ntiwayimara Wanyonga ati irwa bugiri ntukansuzugura kajye nikangana gatyo Mazerwa nyonga, mazerwa bugiri
barahize rubuze gica bareba nayingwe nta wishimiye undi wose umwe aravuga ati ndi ntwa ndati ndi ntwari ariko rwabugira karusha rwanyonga ubugome kandi akabumurushe amurusha nigihaga kuko yari umwami yubashwe na buri wese Wanyonga heri byo ntiyabitinyaga yaramubwiraga ati rwabugira iburya ntukandere ngugire ngo ndagapfukivugwa rimwe Ati burya ndisa kirikira ku rusenge ndere rye mandongo gisokuru ligasari sokuruza nisangano burya ndingugu ndiguda uwandu ndibuye yarubonye ndinguru yarubonye warubonye nta rubara ahubwa rubarirwa n'umwanzu mukunza kaza nye gusuvuza Maze rwabugiri amagaye umugaragu we ati mbe umva wumvishe undi ngo numvishe data mujangwe sugo mvishe ngize ngwiki Vugize ngo ni ndebe inzoga nziza y'umuziki zigi umuziki akenye imiza vugisha umugama gambure gishire mu gacuma keza kimvura bakwigita kacangu nguna munyaga Maze ngo nyihe rwanyonga ewe Nyarwanyonga rebya gacuma sanga kunzu ya mahangiro ntiyashoboraga kuyisoma ngayimare Atumva rero rwabugiri umva bariye kandi nanjye ndakubabariye kumeneye umumuna byakubabaza ariko iwacu nditumwera mu mimuna kare gacyushire mu kabindi Maze rwabugiri Abwi mugaragwe wumva tembe wumva wumvishe undi ngo nundishe data bujangwe surwo mvishe ngize ngwiki ngugize ngo ninde wakabindi gaterurwa n'abasore babiri ngashire ku rugata rw'imidende rumwe bakwigisa kacangungu na munyaga maze ngiyo nzoga nyerwa nyonga yewe maze hari nzoga barayizanye bayijyajye ku rugata rw'imidende Arayireje rwanyonga sanye inzoga ntibirarebye urugata sanga rwuja mahagira tewe rwabugiri Ruri arugata ntabwo iwacu turunywera bafata uruhembe rw'umuhe tukome hasi kwita karabone ku rugata rwagihanga canze inka n'ingoma Ati kandi ushaka umugaragu uzi kumva inzoga abanze yumve ati inzoga inkwiye Kurugata rw'imidende bayiteka zikwitaka Maze rwabugiri Hamage kiniga mazi cyase batenda tenda kiniga mazi mwana wase batenda ngwino wumvi inzoga Arage kiniga mazi cyase batenda rwabugira tumva rero kiniga mazi inzoga ugiye kuyisoma ukavuga ngo ntikwiye rwanyonga nasanga ari mukwiye ndakwica rwanyonga tumva rero kiniga amazi mwana wa mama buriya gasozi kagusabye amaraso ntuyakarenza kirazira ati njye ndabona urupfu rugiye kuzakubona kuko inzoga ugiye kuyisoma ugasanga itanguye kandi utayihakanira shobuja maze ugakanja amanywa ukavuga ngirangwiye Ati nanje nazanga sanje tangu yenda kurahira data muga bwa mbere se yewe Kiniga mazi yari hagati nkuru imi ashaka uko abigenza biramuyobe Kiniga mazi nzoga remera yisoma sanga ntiyayemerera rwanyonga kandi ntiyayihakanira rwabugiri arakomeza arisomera ntiyasoma
Ntabwo yasomye nka Rwanyonga ariko yakomeje gusoma kuko nawe yari umusomyi mu basomye. Arasoma kabindi aragacubanyije, yemwe akarengeje mu bugenyo, aragatirimu yakagejeje mu mabondo Rwabugira ati deki ni gamazi kutakomye n'ibite. Kinigamaze ati nyiringoma kumva inzoga ni ukwitonda, reka numva nitonze ndababwira ewe. Aturabizi nyiringoma iyo umugore atetse ibiryo bitaraja kandi atari yabyumva ko bikoze umunyu ntashobora kubyareka abagabo. Inzoga rero nayo reka nyumve nitonze ndababwira si yewe Rwabugiye. Yarakomeje arisomera ntiyakoma, abarebye kuyisha kabindi aragateruye, yagateretse mu muryango atemwe bana bamusindi na Kibanda muze musome ntimusubira, ejo mutagira ngo nariye sinaregera n'abakobwa. Barayimara maze kimiga maze agarura kabindi ati cyakora niba arakari mutumya kiziritse ku muntu kamwe agasiga kawuciye. Ati inzoga nasanze inkwiye ndayinywa ndayimara, ntiyari ikwiye Rwanyonga kandi nawe Rwabugiri ntiyari igukwiye, muri mwe ntawuri bunyice Rwanyonga ntunyice utumvishe ko inzoga yari mbi, nawe Rwabugiri ntunyice utumvishe ko yari nziza. Ati nasanze inkwiye ndayinywa ndayimara, hasigaye nibanza n'indi nzoga mbunzire ndababwira. Maze uwatangaga inzoga w'umunyagikari yamenye ko yatanze inzoga mbahindura urutoki. Bazanye inzoga nziza y'umuziki zigiye umuziga ryinyo, imwe izavugisha umwuga magambure yari nk'ubuki bumaze iminsi munani ku rusenge. Yaraje kiniga maze cyasaba tendera yisoma, agize ngo arasoma yumvika uyu mutsi wamugika ndimanukanye mu ruti rw'umugongo ifashe ino rinini ry'ikirenge. Yarababwiye ati ni inzoga Rwanyonga kandi ni inzoga si yewe Rwabugiri. Rwabugiri ategeka ko bazana umuheha mwiza wa Ruvuna bataka bagashira muri iyo nzoga, nawe yari yawukwiye igisaka cya Nkunguru na Munyaga wari muduhagiro duke. Rwanyonga araza umuseke awukuramo arawuvuna awurenza urugo, afata umuhoro aza mu rusata rwakuze rukunze akindura ingingo y'umugana arayizana. Ati Rwabugiri rero iwacu twarihaye ntitwagerewe, umuseke iwacu dusomesha n'uyu. Rwabugiri ati nta kibazo Rwanyonga, ati ngaho rero amatamana yawe niba ushoboye kuwushomesha soma. Arayegeye Rwanyonga yegeye inzoga aca bugufi Rwanyonga ashoyemo umuseke arasoma, agiye gukura umunsi abandira akabindi kati bombori bombori. Ati mba inzoga Rwabugiri iyo umugabo adahaza arongeza. Rwabugiri aterega Rwanyonga buryo uri igitangaza, Rwanyonga ati mbe buryo wande bagukagira ngo ndagafuki ivugwa rimwe. Aterega sinorosha ubwo ndakomeye gicuma cy'inyundo. Rwabugiri ati mbe wumva wumvishe undi ati numvishe databuja ngo yesu ubwo mvishe ngize ngo iki ngugize ngo nizane kamwe abahinzi iterurwa n'abasore bane. Inzoga barayizanye barayitereka arayisoma Rwanyonga agiye gukura umunsi abambira akabindi kati bombori bombori. Rwanyonga rero inzoga yarayimazemo Rwabugiri ati ni ishano Rwanyonga, turi ishano kwa Rwabugiri kuba nugaburira undi mugabo ibyo kurya yabirya yabimara ukamwita ishano nkaho wamushimiye. Ko wari uzi ko udashobora kubona inzoga zimpagije, yabaye wambwiraga ko ntazo, ko nari ntafite inda nini n'inzoga, ko kwa datamuga bwa mbere zabuze abazinywa, ariko nturinde banyita ishano n'iki se Rwabugiri. Rwabugiri
kugira terega rwanyonga yarabonye ko arakaye ati rwanyonga mwana wanje ati ntabwo ari wowe nitisha natahubwo abo nitisha none nabiha kuguha inzoga nje iwanje ko zihari izibwami ko zidashira niyo zishize ko bavuga ko zitetse baguha inzoga ukinywera si yewe rwanyonga bi Rwanyonga baragiye bazanye kanwabahizi terwa n'abasaru munani Yarayirebye Rwanyonga arayitegereza arayegera Arayisoma kuyu munsi wa mbere akabindi katurabeho Rwanyonga Rwanyonga ati rwabugira intizoga nibyo twasezeranye yewe Mazerwa bugira ategeka kuzana kanwa bahiziterwa n'abasore 12 n'ukuvuga nk'ingunguru nzimidaciye Inzoga barayizanye barayitereka maze kuzayiteka arayegera Rwanyonga arayisoma kuyu musa wa mbere akabinda bagacagashije aritonda arayisoma kuyu musa wa kabiri akabindi kati bombori bombori Ubwo rwabugira aho yaramaze kumwuzura mu birenge Maze Rwanyonga arasota agiye hanze kwihagarika nyirakimana mu ka rwabugira araza ati rwabugira inyakugira ingoma shebuja wa karinga n'inyundo nyamushara Urakomeje koko Rwanyonga akurusha ubwenge kandi akurusha ubutwara ari umwana w'umutindi kizira Dore inzoga iteretse hasi kwitaka Buya munzoga mutabya mwishoka mukayitonga ngo ni ishoki ishoko n'abagabo ntibayimare munzoga mugashira mu munanira mukavuga ko ari umunanira igomba kunanira Rwanyonga mugataba mwifuni heze mukavuga ngo ni ifuni heze heze Rwanyonga ati niyazanga isami kice n'uruzizi na wundurira yewe inzoga zose zikumaranye Mazere ibyo byose babishizemo vuba Rwanyonga taraza yewe umanze nisazi tarabonye ukuntu babishizemo Rwanyonga yagiye kugaruka asanga akabindi karuzuye kari koga boga Rwabugira ati ngira inzoga Rwanyonga taregize iwanje ntizishira Rwanyonga aterega Rwabugira ntugasuzugura umugabo kandi wamwubake kandi burya abantu nukubaha ntawe uturanga atasogongera banza usomeho karyoese Rwabugira maze Rwabugira kuko yari azi ko nta burozi bwica burimo ari ukunaniza gusa inzoga remera arayisoma ntiyacika n'uruzizi kabishwa ari we wari umaze kuyitonga ibyo byose Rwanyonga aramubwiye atumva ari Rwabugira uretse kwirambira ku mashema atakiriho burya umugabo kurya no kunywa byamunaniye n'ibindi biba byamunaniye ati kunda ngutegeke kandi ngutegekere reka rero njyewe njye gukuramo niyo nari nsigaranye maze ngarutse ngusomere inzoga wibaze se Rwabugira yarasohotse Rwanyonga Rwabugira asigara ari kuvuga ngo ntiwayisomura akanyabwira kunaniye aragiye Rwanyonga aje inyuma y'urugo asanga igiti cyitwa umuhanga haguri babiryacararizana avuga utiye muri ya nzoga tumva rero wa nzoga we niba bakugize ishoki ishoko n'abagabo bakakugira umunanira cyangwa ifuni heze ibiri byose bagukozeho nturi ibyo ahubwo ubaye umuhanga kunda guhanga murende mwene mugabwa mbere yarayisomye Rwanyonga agiye gukura umusa wa mbere akabindi bagacagashije kuri wa kabiri akabindi kati bombori bombori Rwanyonga ati Rwabugira ati ndagiye ariko se kandi usigara uvuga ngo wari wahize n'agahungu Rwabugira ati genda Rwanyonga ariko kandi wagenda nifuza kugira ngo tuzashyige
wanyonga ati rwabugiri rero igiye cyo kuzahiga ntabago bayigira kubusa n'ukuza abantu kanyange rukandu imbira nkawanga hagatugayiga rwabugiri ati ni ndarwanyonga genda nzakwengera nzagutumira se rwanyonga wi Mazarwanyo ngaragiye ageze mu maramba aracinirana agaruka tewe rwabugiri we yewe Atao kujira ngonjanu mujinya na janu guma Iyo mihigo tuyihija na jizambuza kuzaikole Na kwa zeljinshi nitereche imihigo Na vijia zelinsi nda niyo mihigo nza iti nda siyewe rguwa uji Kwa mujira tumba yoro kwa nyonga mwana wa muga Bukambele na chindi na jira ngotu hijiri Atani kwa zekandi rguwa nyonga Nidhigula jibuka kwa mfituga wako wasa mnyechane Burja mwana wange inangozi jera kure nye kuresha Nukatari njerwa nyonga wi Kwa nyonga tirwa uji Dore ninyo tawaru inga vige Nukondi busanja kwa data munga Kwa mbeleza buza bazi mwani Atinda vizi ero mujira magambo mukajira na ya warenze Atubukutanje kunja kamubu sinzuri kwibwira ngo wampagiye dore ntacho warumbaye rwabugiri nongere ndigusubiriremo ninyota waruyindege nuko zanga kwa data zabuza bazimwa mazi cyo nguyamye rwabugiri haragira umuntu uza kugusura mbuya ukavuga ngo inzoga warufite zamazwe na rwanyonga kandi nanje ntazo nabonye ati mazi ryo jambo niryumva bo tuzahurira nti hazaneraka ati se rwabugiri Wabugira ati mwana wanje rwanyonga ntukabone kwemera ubutwari ngo nawe ukabye rwanyonga ati kuvuga ngo nti wasomye ati urugamba rwaduteri ngo washobora kurwana kandi ukamenya kuyobora ingabo nka mberese rwanyonga rwanyonga tewe rwabugi ni bugira ngo nasinze Atifata rero umuheto mfatundi tujye ku karubanda kugeranwa maze rwabugira byemera yishimye ati nico gukundira mwana wanje kunda kutihisha n'ubutwari rwabugira cyari kimushimishije yagiraga ngo bagere ku karubanda maze murasa mwice ngo bageranwaga rwabugira yitwari imyambi eshatu rwanyonga twari umwambi umwe rukumbi Baragiye bageze ku karubanda rwabugira ati mbanza rwanyonga rwanyonga ati simbanza umwami kirazira mbanza we mwami nyiri urwanda maze rwabugiri akunze kuzatamika raforati zibukira rwanyonga rwanyonga ati rwabugiri watamitse ndi kukureba Yarafaye rwabugiri ashiramo imitongo ashiramo amahagiro arafora uruhembe rwepfo rugiye kuzahoberana n'urwa ruguru yarekuye rero umwambi wajya wakumuriro rwanyonga jejuru umwambu jejuru ajya hasi umwambu ujya hasi ajya hirya umwambu ujya hirya ajya hino umwambu ujya hino Yawitondeye rwanyonga witegereza uraza ureba awutega ikiganza ufatisha urutoki ruhera Atese rwabugira urareba ati ngaho nyongere y'umugabo adahaza arongeza n'ubushize narabikubwiye kandi iryo jambo nsanzwe ndikubwira Maze rwabugira yongeye gufora umwambi wa kabiri Ashira mama hajiro kurenzu wande Ya ura kuye rwanyonga jejuru mwambu jejuru Aja hasu mwambu jaha Saja hindi mwambu jahiri jagaru tehinu mwambu la garuka Jachi ichi mungu mwambu la jicha rwanyonga la witu andelu laza Uje kuza mwejera Aute jichireje Aufatishi nori ya ratiri kwa ujimu Hejeje mubiganza vyanje no mubiye Jee
Ati chonyongero mwanzo wa gatatu ngwere kicuma twanzu vuji pangara kungango nuwa uchoko zinzovu za uji zitiwanga muchinyaga ndaganda unanura naraje kwitikotaniro ndibusha kuna rutambuka na mara bitugo byigura ni mindi ni ndumunda ndifaje kutirembe ditese barangirana mumwesha maza matata bae make mu Rwanda icyo gihe mbabwi impundu n'abagore ndiyeretsa abagabo Mazer Rwabugiri akunze kuza foro mwambi wa gatatu mwokagira imana mu Rwanda mwashiramo ibyahe n'ibyayeje yaburekuye waje usumbya amakariyo yari yarashe yose murabyumva Kwanyongara witegereza ugiye kuza mugera imbere aho ukubita uruhembe rw'umuya tumba imbere arawutoragura tewe Rwabugiri Atika yite urjiva muka mwakanyira yoreka ngurashishu wawe muyo wandashe kuko ngurashishishu wanjeti wangusiga Kwabugiri ati kwa rubusa rwanyonga maze ngurashe gata tundumwa minyuru rwanda sinaguhamya wawuteze kumba myuru mwana umutindi Kwanyonga tujize ngwiki Rwabugiri we atujize ngwiki Rwabugiri Ati mbesa ubwo nukumbwiye ati niba ari ibyo rero itegure kuko n'imbabazi nari ngiye kukugirira ndazikupfye Yaratamitse Rwanyonga agejeje agatatu mwambi n'uwadata mugabwa mbere n'umuheto n'uwasokuru gasari sokuru za sangano niwe murashi Je Rwanyonga sinzi kurasa sinzi no gufora sinjira n'umuheto maze rero barashi ntibawuhushe Rwabugiri mwene rwoje nk'agahindiro kandi bambwe Yarakuye rero umwambi waje wakumuriro Rwabugiri ajejuru umwambu ujejuru Aja hirya umwambu uja hirya aja nkasa umwambu uja nkasa agarutse hino umwambu uragaruka Ubwo babura mutaka atangiye gutaratamba byinarinda amasiye mwicu yakiramurenze Rwabugiri arasimbagurika umwambi wagiye ugana ibirenge kuko Rwanyonga yari yawubwiye atari ko wa mwambi uratajya kabarore ariyo ntanga muganzanye ariko ntutanga amarira mu gihugu Yari yabugije kugana mu cyica ariko kandi guzahagaragaza inkovu Umwambi wagiye wihita ugiye kuzagera kuri Rwabugiri ufata intori nini ry'ikirenge uricamo kabiri Rwabugiri agwa yicaye Rwanyonga atiterura Rwabugiri ati besha bagabata ariko kandi shaho nteye umusare Rwanyonga ati Rwabugiri Ndimukirarire ngo mwitera amaje kandi babaganije wandashe gatatu musore ntibawunje mvurashe rimwe intori nini riracitse beno nge byagenda bitesi yewe Rwabugiri Zabo nyamara so yashe buja zirarakara kugira ngo zitiza Rwanyonga na Rwanyonga Dore ko Rwabugiri yari afite ingabo yari afite bene nyirabarara bamwe bararaga ku rugo rw'undi mugabo bugaca barugize ubushingwe akagira bene nyina akanyura kamwe kanyuraga mu ntabire bugacirangururiye ibironge akagira bene nyina kinywa kimwe cyangwa guruzi bugacarukane Rwanyonga rero yari ifitiye abagaragu babiri yari afite kayidenda agasore karasa na kidenda agiza ku rugamba nk'agasizi inkumi mu ruhimbi akagira karaderi kayitare umwe wateranaga amacumu nk'uyu aterewe Rwanyonga wonye ingabo za Rwabugiri zirakaye aterega Rwabugiri byawe sinarikagwa sinshobora kubikangwa mazi rero zabonye amaraso ya shebuja zirarakara kugira ngo zicize Rwanyonga na Rwanyonga dore ko Rwabugiri yari afite ingabo yari afite bene nyirabarara bamwe bararaga ku rugo rw'undi mugabo bugaca barugize ubushingwe akagira bene nyina akanyura kamwe kanyuraga mu ntabire bugacirangururiye ibironge akagira bene nyina kinywa kimwe cyangwa guruzi bugacarukane Rwanyonga rero yari ifitiye abagaragu babiri yari afite kayidenda agasore karasa na kidenda agiza ku rugamba nk'agasizi inkumi mu ruhimbi akagira karaderi kayitare umwe wateranaga amacumu nk'uyu aterewe Mother Guard!
nyonga wanyonga wazarwa bugizi akaye aterega rwabugira ibyawe sinabikangwa sinjawara kubikangwa maze rwabugi abonye kingabo zaziri buhashirie yera tibugi yatimwa kanyagwa mwe twageranwaga ntabwo twarwanaga atyave ni musije hungurwa rugamba araruhosha ariko aruhosha bitewe n'ubwoba babugira ati koko rwanyonga ndakubonye urumurashi kandi koko uri umugabo ndakwemera ariko dusigaye kimwe rwanyonga ati ni igiti kugira ngo imihigo nyamibi izatangire rwanyonga rero yarategereje igisigaye rwabugira ati igisigaye ni ugutwara umwambi umwe rukundi tukajya mu ishyamba maze tugakoma inyamaswa ikavumba kuri butanga undi kuyirasa araba ari we murashi w'umuhanga maze rwabugiri maze rero icyo rwabugiri yifuzaga kugira ngo bagende nibagera mu ishyamba inyamaswa ivumbuke rwanyonga irase maze asigare imbokoboko murase byanga bikunda ku gahato baragiye bageze mu ishyamba rwabugiri arakomye impongo y'umurinda ngo iravumbuka ati ngaho ngaho rwanyonga ati ibanze sigutanga umuhigo kandi uri umwami nyiri u Rwanda ubwo rwabugiri aba arumiwe abura uko abigenza yirasana igihunga n'impumu ntiyayihamya rwanyonga aba yayirashe umutima wasamo kabiri ati nkwike rwanyonga rwanikekwa n'urwankotanye rwabugiri ni imico iri gucumbagira yagiye gutoragura umwambi we na rwanyonga we yamaze kuwukura mu nyamaswa maze rwabugira turi umugabo koko rwanyonga nakubonye uzi kurasa ati ngaho yikorere dutahe mwana wanjye rwanyonga aterega rwabugiri burya icyo mpfa nawe ni icyo nuko usuzugura ugakabya ati nyamaswa yari ikunaniye ndayishe none kandi nyikorere igenda iri kumvira yewe rwabugiri atumva rero rwabugiri nawe yikoreye niba utayikoreye uhamagare twayikorere ndetse kuko afite umutwe niramuke imunaniye yitabaze na nyoko maze rwabugiri ashatse uko abigenza biramuyobera ndetse rwanyonga mwana wanjye njye nawe umukuru ninde koko dusiga umuhigo kandi twari tuwubonye yewe rwanyonga we maze rwanyonga yamushutse atewe rwabugiri kumvira biruta igitambo ati nyamaswa ndemeye nyikorere ngaho jya imbere ngushorere rwabugiri ati nanjye sinakunda kugira ngo nshorerwe n'umwana wikoreye maze ikimuturutse inyuma ntakimurebera ubwo rero yifuzaga kugira ngo rwanyonga yikorere amujya imbere maze ndamurasa muturutse inyuma rwanyonga tumva rero rwabugiri ubwo bibaye amariba ni nyamaswa twizige nitugera mu rugo urohereza umugaragu araza kuyifata maze rwanyonga arigendeye rwabugiri ni imico iri gucumbagira aragenda acumbagira rwanyonga yihuta amusanga mu ngo abwiye nyirakimana mu ngo rwabugiri ati yewe nyirakimana mburwa uyu muhigo twawubonye rwabugiri yayirashe arayihuta ndayirasa ndayihamya maze nyirakimana bararakaye kuko yarumvise ko umugabo we yatsinzwe n'imihigo ati ntabwo nagurwuya ntararuha umwami nyiri u Rwanda rwanyonga ati maze ubwami bwa nibwo mukangisha njyewe bukantera umujinya izi nyamaswa
inyamaswa ya munaniye ndayirasa ndayica none ngo ntiwamburwa ya wa mugoye we yagejura mu kinyurushi amwongeye irundi arisohokera nyiratimba nasigara ari kuyaye we wabugiriye agiye kuzasanga nyiratimana yarize umuzigo wa muciye ati wabaye iki kimana undi ati nirwanyonga wankubise ati yankoreye bya mfura ndi wabugira ati humura kimana ntukababazwe na rwanyonga mpari kuko mu minota mike ndakwereka umutwe wa rwanyonga kumbeye inyamaswa bayitumye umugaragu wanjye yarayizanye inyamaswa yayigejejeho wabugira ati ngwino rwanyonga uyibage kandi uyigabe uramenye ko ariwe utwara inyama nyinshi kuko uri umwana njyewe nditwarira duke rwanyonga ati rwabugiriwe ibage nawe uyigabe izo nyinshi ushaka kugira ngo ntwari uzitware uzahora utwara umutuku mwinshi nge nzatwara amata yera menshi kwa data mugabwabe abivuga ahagaze hagati mu iranga ry'umuryango rwabugiri nawe yari ku nkingi y'abagabo yarafoye arashe rwanyonga rwanyonga umwambaro w'ubekeye arawubererekeye umwambaro agenda ugeze mu gikingi cy'irembo kimenamo kabiri kandi cyari igikwa n'umuvumu byameze imbangikane rwanyonga nawe arakaye akubitamo umuheta arafora akora mu mutana aribwira batanaza akoze mu mirongo yibwira barankamya arakubita rwabugiri mu kuzibukira zibukira bya ntati isuzu ry'ubugabe n'iry'ubugabo riba riragiye umwambi waragiye ugeze mu mbe umena igisabo cyacundiraga rwabugiri ugeze mu gikari wica umuja mukuru wayoboraga abaja akaba mwene nyina wa nyirakimana muka rwabugiri rwabugiri ubwo babura mutata ariko mwana wanjye rwanyonga ati iyo njya gukurasa ko nkurasa n'imbuhe za kibyeyi burya ko mba ngira ngo ndebe ko ukimenya kuzibukira nka mbere niyo ntagwamya kutapfa ariko iyo wajya kundasa ukandasa n'umujinya wa gisore n'ikiti yewe rwanyonga we rwanyonga tumva rwabugiri duhiga ibyo duhiga naho ibyo guhiga umbigisha kundasa simbyemere maze rwabugiri ati rwanyonga rero icyo nifuza kugira ngo duhigire ni ikintu gikomeye rwanyonga ati niwe gikomereye kuri njye ntabwo gikomeye kuko nzagikora rwabugiri ati rwanyonga ugize ngo iki rwanyonga ati ngize ngo ndisamba ntibagwe ndikubita ntihinge nditwaruhinda ndihwito ndimugara wigwe ati mvuze ngo uwafoye akarasa ntagahushe kandi uwarivuze ntakarihore ati rwabugiri ntuteze kuzandusha ubugabo kandi ntuteze kuzandusha kurasa no kubonesha kirazira ati yewe rwabugiri rwabugiri ati ngaho noneho rwanyonga duhige dukomeze duhigire umushini kabiri kakanyirogosa umushi w'itamiro nangiganye ikaboko kamwenda n'umugore nyiransibura ati wamukunda nzi umushi rwanyonga uzibera umwami nzaba umututsi mfite abakobwa babiri nyiramutemba shyushyu na nyiramurobanu rwanyu uzarongwa ushaka se rwanyonga we maze rwanyonga yewe atumva reba rwabugiri umva nkubwiye rwabugiri aturamukunda nzi umushi n'umushikazi we igicaniro cy'inka za data muga bwa mbere uzakiri imbuzi ifunize mpamvu uzamwambika uruhu rwe neza itarabaye
jewe rwanyonga sinzongere kuzicara mu bandi bagabo sinzagira ijambo kandi sinzongere kuzakora ku muheto kwabugira ati nuko rwanyonga Rwanyonga ati tabaro n'igihe kirwabugira ati nuko ugenda ukitegura na ubundi tabaro n'ejo bundi kare kare Rwanyonga ati ndatakeje kwibwira datamuga bwa mbere ko twahize agitiri mukaho Rwanyonga rwabugira ati ni mumbeke ntabare Rwanyonga azasanje naramutanze umushi Rwanyonga yagiye ageze iwabo abwiye semuga bwa mbere atumva rero datamuga bwa mbere nitanze ndagutanga ibyacu ndabitanga Isatu yabigenje ute Rwanyonga Rwanyonga tumva datamuga bwa mbere ukuntu nabigenje nahize na Rwabugiri twaye igihe umushi n'umushi kazi nyiransibura navuze ko naramuka mu ntanzi ibyacu byose azabirimbura ntuzongere kuzasoma inzoga mu bagabo mama kazamwambika uruhu rw'ihene badatamuga bwa mbere atumva rero Rwanyonga yewe aho kugira ngo Rwabugiri azakwice ngiye kugukorera ibintu kandi niyo byo birindi n'isindo ishobora kuzatuma umutsinda nimbona ubinaniwe ntuzaba ukimutsinze aho kugira ngo azakwice ndakwiyikira maze Rwanyonga rero yubaha gatebya abuze urugero aramubwiye ati data aho kugira ngo nitwe na Rwabugiri ntubinkoresha simbikore ndemere unyicese dawe maze semuga bwa mbere gufata igiti cy'ipilombu n'igiti kigira amata asharira aragitebya kireza amata ayavanga nayo inka yuzuza agakongora ati we aya mata Rwanyonga Rwanyonga agize ngo arasoma yumva birarura atese data ko birura itatese mwana wanjye kari ibyo birimo imitsindo ese igihe abagome bazabiguhuza yamba zase Rwanyonga bi Rwanyonga narabinywa maze kuzabimara maze kuzabimara itagufatira ibishyimbo bidahiye by'imitura avanga n'amasogororo y'intama ashyiramo ibitabi itari n'umunderi ashyira ku mudaho ashyira ku mbeho ati Rwanyonga ndira ibi biryo Rwanyonga agize ngo arakoza ku rurimi yumva birarura ati data nge ntisati nicyo kibwira ubutwari mwana wanjye yarabimara maze kuzabima itati mwana wanjye yewe Rwanyonga wi ati reka guhakaraho gakinyuruzo kururuta ibyo bintu ku mutima ugende wiryamira isigaye ndabikubwira mu gitondo yamuzaniye akaro gakeza agasoma bya bintu byose yari amaze kurya biruruka n'ibyo yari amaze kunywa araryama aguye agacuho yarasinziye Rwanyonga isaraza murandika urushyo ku maguru ubundi arumugereka mu gatuza yaragiye inda yisambura hejuru arangije aramanuka arayikinga ayihera mu muryango arayitwika ayitwika impande zose ati yewe Rwanyonga mwana wanjye ati ibyo itabaro ryageze buryo ukimara kuhava yaratabaye ubwo mu mbuga ashingamo intindu mu gikara ashingamo imyambi urugo rwose arusobekesha amacumu Rwanyonga atize ngo ari agaheza ati ngize nte yewe dawe yewe yategesha umuri yategesheje umuri yumva aremerewe ati data ko ndemerewe impande zofise ati mwana wanjye ugiye gutabara ntitujyana nta nindi mberekeza nguha none igihe umushi n'umushikazi barakwicara hejuru mwana wanjye ntuzabiganzura ngo ukore ikikujyanye se Rwanyonga ati kigere ku butwari rero cyaragira imuga bwa mbere nakwitigisa maze urwo mu gatuza nkarukubita rukagwa ku mwandizi urwo ku maguru nkarukubita rukagwa ku mutego heho haraguru y'umutwe nkabyuka nkatabara yabigize Rwanyonga abona izo zombi zirahira imwe zimuvuyeho zimaze kuzamuvaho ati data kinzu yahiye kandi ikabikize ati mwana wanjye cyaragira imuga bwa mbere nzi neza ko bazagushyira mu nzu bakayitwika ese ntuzashobora kuyivamo Rwanyonga
ati jaragiri muka mbere na simbuka nkagwariya mu gisenge sinzu maze ngasimbuka nkagwa mu mbuga cyangwa mu gikara ariko ntibumbuze gutabara maze rwanyonga ari tunatuna akoriyo bwabaga arasimbuka yikubise ku gisenge sinzu hejuru arebye hasi mu mbuga asanga ni ntinda arebye mu gikara asanga ni nabi amagara aryoha ubwo babura mutatingize jese dawe isati none se mwana wanjye karice kinyere ku butwari buriya ko bazagukorera byinshi ndahari kandi udashobora kunyiyambaza igihe bazagutera icumu nanga bakakurasa umwambi ntabwo uzawikura ngo ukomeze urwane se rwanyunga ati kerero nkiri muga bwa mbere buriya nareba mu mbuga nangwa mu gikari gahitamo hanyorohe ariko gasimbuka kavunaguza nkagenda ati kandi uri kwikereza umwami yaratabaye rwanyunga maze rwanyunga yewe yaremeye asimbukiye rero mu mpindu kuko nizo zari mu mbuga aza gusimbukira mu gikari n'ubundi yari kuzenguruka akaza bimwicaye asimbukiye ahagufi impindu ziramwica bikomeye aravunaguza arasimbuka ageze mu irembo asiti hagarara mwana wanjye wegamira igikingi cy'iburyo nicyawe nanjye ntitukigira yarahagaze samushyira umuti ku mbere yashyirwa kuri za nguma yaramaze gukomereka zose zirasubiranye yewe ati cyore rero rwanyonga mwana wanjye uragiye nanjye nongere ngo uhanezere ibintu byose nagukoresheje wabikoze rwabugiri rero yaratabaye agutega abakobwa bazakuganiriza mu nzira gutega n'ababyinnyi bukunda ibiro ruzakererwa maze rero mwana wanjye ntibukubuze kunyura iwe kugira ngo wereke abiboko wagezeyo ariko umenye ko yatabaye ugende rwanyonga uzabe intwari ariko undi muntu muzahurira mu nzira kuko nta mubyeyi umwe nawe ibyo azaguha ntuzabyumve numara kuzabyumva ntabwo rwabugira zagushobora yewe rwanyonga atutabara amahoro uzatabaruka amahoro nguhaye ikuzo n'imbuto ndiso wakubyaye rwanyonga agenda yizigiye ishema n'umurego wo gutsinda ageze kwa rwabugira asanga nyirasimana yateguye igicuma cyiza cy'ubuki atenda rwanyonga by'inzoga rwabugira mpaye nguba uri kumwe umutegereje ngo agiye mu gikari kwiwagera rwanyonga tumva rero wa mugore we ntabwo ari warusha mami mbuwe ntabwo ari ukwiye kuntukira umwaku kirazira ati navuye iwacu mama ntukira umwaku atahubwo rwabugira ibiyuhagira umubwire ngo arahekwa simpekwa uti ngo abaye agenda uramufatira hariya ku karubanda baguye ubwo nyirakimana yariyumiwe rwanyonga aragiye yageze ku karubanda asanga abagabo bariyereka asanga abakobwa barabyina rwanyonga ati singa barebe yaragiye rwanyonga agiye kuzagera kuri uza asanga rwabugiye yarambutse amato yose yabasara arayambutse ngo ntihakazagire uwambutse kugira ngo azabanze amutange umushi namara kuba umutanga rwanyonga ati rwataburanye rwanyonga yahamagaye umusare ati niwe rwanyonga umugabo ujya atwaye amatsumi shumbane ati rwabugiri yatubwiye ko tudashobora kuzakwambutsa rwanyonga atayingize nde yewe areba hepfo areba haraguru areba hirya areba hino kiramuhera agahinda karamufata arababaye cyane rwanyonga arashabuye abwiye umugaragu we wumva ati mbe wumva ngize ngo inge udati ntumvise undati wumvise ngize ngo inge undati ugize ngo nitekerere ku muzibo ndiburire ku mugendo nta munsi watagisibya tunaratabara rwanyonga agiye kuziheba abona uruhande rwe rw'iburyo ruturutsemo umukecuru w'imvi gusa utakigira agasatsi na kamwe kirabura ku mutwe araza turabo yewe mwana ufite ishavu n'agahinda
Feni jewe mwana Kwanyo gatumba mchechuru na ize nungami Noni chona ijiye tusizwe tutajikozega mchechuru Umuchechuru ateze mwana wanje ndi wambaga tabi jimwera Kwanyo unga muha ibibwa bibiri jitabi amaze kuzabi muha Umuchechuru ati kwanyo unga shirimumu ni mitima wijiru gova ikifuja nyurajikora Atumweto wenda ule wanga sanga wala kwanze tishi kubuja na ya mazire rutaya nani kwa Atimazu faturu ya mbergu mweto utambiche vumazi amazio hepara agenda ayo wala hukura hagarare Urambu chila kumusenye kani chikuja nyura jikora mazeno kuzagaru kuzambu chuko ambute Ariko nunjari wanyu umukobwa rwabugira zagwa kurongora tukamwemeye kumurongora kuko numurongo ruza muzira terwanyu ngawi ubwo umukecuru aregenderwa nyonga nawe yegera amazi Maze hero yamaze kuzegera maze faturembe rw'umweto aratandika majo yeparage nayo harangura ragara na yambukira ku musenge rwanyonga yageze harija ibushibwe munyabungu asanga umushikare ngo yafashe rwabugi yamukubise ku butaka yamuniza agafuro kanye rwabugira amaso yayakanuye ibya byamureze umugore ngira ntibura ari kumugera ibere mu gahanga bari hazi kumuhorahoza Wanyonga tini wambona wala mwisha nubundi ni hachonza wanjize mwa hungu Afori ya hoya rajeze nubo hari kure ya koze mumutana yibu ya batanaza koze mumirongo yibu ya baranga mnyamba kora mungo kori mwoko zira hoga Yara uwe kuyo mwambi waje waku muyo wiku wita mwiri kalamba wanduka na mwiri njira nsibura Umushini umushikazi wahimye rwabugira arahaguruka ati nindi ntanzi umushi umutwe wari wuri igiti kugira ngo arebe ingabo za rwabugiri cyangwa inza rwanyongiza mwica mbere aramanuka tuva rwabugiri yuri cyo bagufatiye no kwifatira byarakunaniye ati nta mugabo ukigana ati umugabo ni rwanyonga ni umwishe kandi yamurashe ari kure cyane Ngwogwa noya bagira imana rwabugiri yibagirwa rwanyonga mukuye uburakari buramufashe ngo ngaho rwanyonga we ngo genda wibera umwami zibera umututsi rwanyonga ati rwabugiri komeza ubwami bwawe ntabwo nakunyagisha uruhembe rw'umweto iyo mbishaka mba narabigize kera maze rero ukomeza ubwami bwawe ntacyo bitwaye kandi ntawe ndi kububyiganira nawe igihe nzabushakira cyose nzabufata Wabugira turakoze rwanyonga urangwa mwore mwana wanje nanjye nacyashimisha Ati cyashimisha nuko mu bakobwa wanje wahita murongora nkamuguha ukambera umwana mu rugo maze bazara mu butimbuye ukatimbura rusanzwe uri mu rugo rwanyonga Rwanyonga rero yibagiwe wamuga nuvuga ngo uhabwa n'uwo yahaye abagira imana yarazi ko ubundi agize nawe agomba kubwiturwa yaratekereje ati wa mukecuru ntabwo yarazi ko ndi bwicire umushingo nimara kumwica rwabugiri murekera umwami ati icyo cyatumye yambuze umukobwa wa rwabugiri ati none reka nemere murongore ahisemo nyiramutemba nshushu kera rero bajyaga kurongora bakarongorera kwa basebukwe ibyo bitaga gutangira mu ndaro maze rwanyonga ageze kwa rwabugiri bamuhaye indaro bamuhaye n'umukobwa Arinjiye mu ndaro rwanyonga ararongoye rwabugiri rero ntiyabatinye yarabingiranye abasanga ku buriri akubita rwanyonga inkota mu mutima rwanyonga ati rwabugiri uri ikigoryi nta n'ubungabungana
ati kukwiza kumugabo ntabwo ari kunyurira nubwo nyishe bose nyishunyubiye kandi nta mugayo utanyurira ndi wari kuzambona ati cyakora rwabugira ikintu wangaya ni kimwe yewe ati cyo wangaya nuko wasigaye uri kwishima uri guseka n'umugore wawe akarira data na mama bonyine uyu mukobwa wawe wamumbaye umumbaye n'undi simugusigira ati mukobwa sinzi ukwanze wanzwe na so wafumbaye kandi akaza kufunza inda mu maso ati ubu rero ifundanye irajyanye ingwate yarayikuye ayikubita umukobwa umutima wasamo kabiri agize ngo aratega amaboko rwabugira ingano ataratamba ku mukobwa rwanyonga ati reka nkwereke rwabugira ukuntu urakagunye amufata ikiganza amukidodesha atati ngo ukiza urasanira ngo abaza ukwambura uri kurureba uzasigara uririra mu myotsi nk'abakame ntuzongera kururasanira ndetse n'ubwambi ntuzongera kuwubyiganira kandi utazaba ukiburwanira ku rugamba ati ikindi nkubwiye rwabugiri njyewe mpfuye nk'abagabo mpfuye ni rwanyonga mwene muga bwa mbere ndahambwa na data muga bwa mbere umurambo wanjye inshuti n'abavandimwe baraza bawunanire mama wabyaye arandeba abagabo barandeba n'abagore barandeba ariko se kandi rwabugiri we mwami ukaba ari umwami nyir'u Rwanda kuza ku inyuma y'igihugu ntihazagire umenya ibigwiro ryawe se rwabugiri yewe ati njye mvuye nk'abagabo mvuye nk'abagabo ndahamva n'inshuti n'umuryango ariko wowe rwabugi uzagwa inyuma y'igihugu kandi uri umwami ntabwo uzagwa mu gihugu hagati kirazirazi ubwo rwanyonga umutima urarekanye arapfuye rwanyonga rwanikenkwa na rwankotanyi apfanye n'umukobwa nyiramutema shushu wa rwabugi maze rero koko ntawashima rwabugi kuko nta butwari yagize kuko niwe yemeye kujya kureba ubwambure bw'abana kwanyonga nawe umuntu yamubeba kudakurikirana ngo yumvire iyo aza kumvira uwo mukecuru ntabwo rwabugire ba yarashoboye kumubona ariko kandi rero yewe iyo ashobora kwihangana uwo mukobwa akamureka rwabugire ntiyari kuzamushobora twari gukomeza rugakukuza asigaye twari kuzamenya intwari n'ikigwari icyakora uko nakurikiye naho nagarukiriye ntabwo namenye amahere ya rwabugiri ku buryo burambuye ariko kandi nasanze rwabugiri abantu bavuga ko yaba ataraguye mu gihugu abandi bakavuga ngo yaguye mu gihugu abandi bakavuga hirya no hino nta shikizo ndabona niza kuzabona ishikizo ahari wenda nzongera kurivuga mu bindi bihe bizaza ariko rwanyonga na rwabugiri igitekerezo cyabo kigarukiye aho rwanyonga yari intwari yanapfuye ari intwari ikabijwe n'ikivugo cye cyabivugaga se yemwe rusimbi rw'umusore ni rusinga rw'imfizi ndiruka rw'umuhungu ni rwo rw'umuhozi ngenda nitwa ruzira kuvuga icyagondekera icumi cyezi kikaba itari gitwaza ruzimiza vuga ndakara ko muntu yari agakomoka mu ntwari rwa kirangwa ikirangire cy'amakuza n'umusore zisiganye ntabyutse umutwe ubwenge buramutoroka nasimbutse umupaka w'umuperezida ntanyemere umupadiri arambatiza abakobwa bambonye batoroka umusore rwishyura poriveri yazivuka neza arakandongora nitwa rwishyura poriveri wakuye ubusogo muri komine mu kingo perezida ya ruhengeri